Nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze muri gahunda z'amakuru yacu n'ibiganiro bitandukanye nizera neza ko mukomeza kugenda mugubwa neza nkuko tubikesha cy'amakuru ya kadomako mu bagize bati kwivumbura n'agasuzuguro inzira yashyize iherezo kuri Patrick Karegeya ati harabamenye cyane Patrick Karegeya hoze akomeye mu ngabo z'u Rwanda ubwo yagezwaga mu nkiko 2007 ashinjwa ibyaha bitihanganirwa mu gisirikare cy'u Rwanda RDF birimo icy'Ubugande n'icyaha cyo gutoroka igisirikare Patrick Karegeya yongeye kandi kumenyekana mu ntangiriro za 2014 ubwo murambo we bawusangaga mu cyumba cya hoteli Michelangelo muri Afurika y'Epfo yishwe anigishijwe imigozi. Intoki zatangiye gutungwa urutoki nk'igihugu yari amaze imyaka hafi 6 ahunze yaranatangije umutwe w'iterabwoba ugamije guhungabanya umutekano warwo inshuro nyinshi cyane u Rwanda rwahakanye uruhare urwo ari rwo rwose mu rupfu rw'umugabo wahoze ari koloneli atarambrwa ipeti inkiko zo muri Afrika y'Epfo nta namwe zigize zigaragaza ibimenyetso simusiga by'ukuboko kwa guverinoma y'u Rwanda muri urwo rupfu abari basoma mbike bakaregeya bamugaragazaga nk'umuntu wari gitangaza byanagaragaye uyu mwaka muri mata ubwo umunyamakuru Michela Long yamwandikagaho igitabo cyihariye nyamara akagisoza nta namwe agaragaje amakosa Colonel Patrick Karegeya we ubwe yaba yaragize uruhare mu iherezo rye uti agasuzugura mu gisirikare gutegeka u Rwanda nka Uganda Karegeya yavukiye imbarara majyepfo y'uburengerazuba bwa Uganda yize muri kaminuza Makerere aho yakuye impamyabumenyi ya kaminuza by'amategeko yanabaye kandi mu gisirikare cya National Resistance Army cyafashe President Museveni guhirika ubutegetsi bwa Milton Obote muri Uganda Colonel Patrick Karegeya yakoze mu rwego rw'ubutasi kuva mwaka wa 1994 u Rwanda rumaze kubohorwa yayoboye ishami rishinzwe ubutasi bwo hanze kugeza muri 2004 yanabaye kandi umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda yitwaje yingo mibi mu ngabo muri rubanda yatangiye kumenyekana muri 2005 ubwo yafungwaga n'inzego za gisirikare zimushinja imyitwarire mibi akamara amezi 6 mu bihano ibihano asa nk'uwabirangije yarabaye umurakare kuko akibivamo yanze gusubira mu kazi ke kugeza ubwo General James Kabarebe wa mugaba mukuru w'ingabo amwihamagariye amumenyesha gusubira mu kazi undi akamutera twatsi amaze kwanga gusubira mu kazi mu gisirikare byagaragaye ko ari ubugande ndetse no gushaka gutoroka atabwa muri yombi muri Gicurasi 2006 amezi abiri ni ukuvuga ku itariki ya 13 nyakanga 2006 urukiko rwa gisirikare rwamuhamije ibyaha akatirwa igifungo cy'amezi 18 no kwamburwa impeta za gisirikare ari naho yambura ipeti rya colonel yari afite Colonel Patrick Karegeya icyo gihe yarabaye umwe mu basirikare bakuru bake bakoze amakosa yo kugaragaraho imyitwarire mibi kugeza ubwo bambuwe amapeti hari mugenzi we ngo byari byarabayeho mu mwaka w'1999 nyuma yo guhamya ibyaha byo kwibagiza imitungo y'abaturage mu gushyingo 2007 The New Times yanditse ko Karegeya yarekuwe agasubira mu rugo we I Kigali uwo munsi nibwo amakuru ye mu Rwanda aheruka andi yagiye atangazwa arimo rujijo kugeza ubwo we yemeraga ko yageze muri Afurika y'Epfo muri 2008 hari inyandiko yashyizwe hanze na WikiLeaks yaturutse muri ambasade ya Amerika mu Rwanda muri Werurwe 2008 yavugaga ko Karegeya ashobora kuba yarahunze akiva muri gereza mu gushyingo 2007 agatoroka anyuze muri Uganda we n'umuryango we umunyamakuru Michael Long wari inshuti ya kadasohoka yiyandikiye ko umunsi Patrick Karegeya yafungirweho atigeze arara mu Rwanda amaze kwakirwa n'inshuti nk'umuntu uvuye muri gereza ngo yafashe inzira igana Nyagatare ntabwo ngo yambukiye ku mupaka wa Kagitumba nk'abandi yambukiye mu bihuru ngo biri hafi aho ngaho ahingukira muri Uganda mu gace yahuriyemo yakuriyemo akomereza I Kampala aho yavuye agana muri Tanzania nyuma y'amezi abiri Karegeya yerekeje muri Afurika y'Epfo mu minsi ya mbere muri Afurika y'Epfo Karegeya yirinze kuvuga ndetse no kwigaragaza hari inyandiko za WikiLeaks zigaragaza ko umugore we Rwanda Karegeya yigeze kubwira umwe mu bakozi b'ambasade ya Amerika mu Rwanda ko umugabo we akiri kumenyera Afurika y'Epfo ari nako washakisha imibereho ibintu byahindutse muri 2010 ubwo Kayumba Nyamwasa hoze ari umugabo w'ingabo yamusangaga mu bungiro muri Afurika y'Epfo nyuma yo gutoroka ubutabera bwa gisirikare Kigali Kayumba na Karegeya bahunze ubumwe bashakira hasi kubura hejuru icyo ari cyo cyose cyagezaga ubutegetsi bw'u Rwanda bahozemo bakora ku ndondoro
2011 bashinze umutwe wa ANC Rwanda National Congress bafite intego zo gukura ubutegetsi mu Rwanda bakoresheje imbunda. Muri icyo gihe kandi mu bice bitandukanye bya Kigali hatangiye guterwa bisasu bya grenade zihitana inzirakarengane, ibintu byaherukaga mu mwaka w'1994 jenoside yakorewe Abatutsi. Inzego z'iperereza i Kigali zakoze ibishoboka byose ziza kubona ibimenyetso simusiga birimo n'abafashwe batera ibyo bisasu, bagaragaza ko Kayumba Nyamwasa na Karegeya aribo babiri inyuma nuko bagiye babigarukaho. Urukiko rwa gisirikare rumaze kumva ibimenyetso by'ubushinjacyaha, dore ko abaregwa bo bari barahunze rwahanishije Kayumba Nyamwasa na Teogene Rudasingwa igifungo cy'imyaka 25, naho Gerard Gahima na Patrick Karegeya bakatirwa igifungo cy'imyaka 20. Umusesenguzi inzobere akaba n'umwanditsi kuri politike Dr. Kimonyo Jean Paul muri Mata uyu mwaka yabwiye ikinyamakuru cy'akadomo.com dukesha amakuru ko Karegeya na Kayumba na kugumuka kwabo kwatangiye mwaka w'1998. Muri iyo myaka muri FPR Inkotanyi ngo hari harimo ibibazo bikomeye cyane byiganjemo bamwe mu bayoboke bari barataye umurongo bakishora mu byaha bya ruswa, ikeni wabo ndetse n'ibindi. Ngo byasabye inama rukokoma ziswe Kicukiro ya mbere na Kicukiro ya kabiri kugira ngo hashakwe umuti, atabikora ngo bakihanangirizwa. Dr. Kimonyo ati muri Kicukiro ya kabiri nibwo ubuyobozi bwa FPR bwagaragarije abanyamuryango ibibazo bihari, hafatwa n'ingamba abakekwaho ibyaha bya ruswa n'ikeni wabo barahagarikwa, ndetse hashize iminsi guverinoma iravugururwa. Kayumba na Karegeya bari bari muri abo batunzwe agatoki ndetse n'abayoboke ba FPR. Karegeya kandi ngo ni umwe mu bashakaga ko u Rwanda ruyoborwa nk'uko Uganda imeze. Ati bamwe muri bo wabonaga bakomeye kuri Uganda cyane, bari abantu bashakaga kuzana imiyoborere y'Ubugande bakayikoresha mu Rwanda, abayoboke ba FPR nibyo banze. Hejuru yo gushinga mutwe witwara gisirikare, Karegeya yatangiye guhuza ibikorwa bya ANC na FDLR, umutwe u Rwanda rufata nk'uw'iterabwoba wiganjemo abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Nubwo u Rwanda rwahakanye ko rutigeze rugira uruhare mu rupfu rwa Karegeya, abayobozi barwo bakunze kugaragaza ko nta mpuhwe rufitiye Karegeya ku kuba yarapfuye, kuko nawe atarwifurizaga icyiza. Mu kiganiro Perezida Paul Kagame yigeze kugirana na Jeune Afrique muri Mata 2019 yagize ati niko bimeze ariko ntibisobanuye ko ariko twabibazwa. Ati iyo umwe mu banzi banjye apfuye uko byagenda kose ntuzategereze ko hazabaho impuhwe nyinshi zinturutseho. Andrew Mwenda yigeze kuvuga ko Karegeya yahigwaga n'abantu benshi cyane abo yaba yarahemukiye ubwo yari akuriye Ubutasi bw'u Rwanda ishami ryo hanze, ku buryo urupfu rwe rutabazwa u Rwanda gusa. Umunyamakuru yanavuze ko Patrick Karegeya muri Afurika y'Epfo yari yayinjiye mu bucuruzi bw'intwaro butagira amategeko, aho ugutegetse mu bo mukorana ahita akwikiza ngo utamuvamo nk'uko byagiye bigarukwaho. Tuve kuri Colonel Patrick Karegeya hanyuma turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Amakuru tuyahere i Kigali mu Rwanda hateraniye inama ya 17 y'abaperezida b'inteko zishinga amategeko zo mu bihugu bikoresha ururimi rw'icyongereza mu karere ka Afurika. Perezida Kagame w'u Rwanda afungura iyo nama yasabye abayitabiriye gushyiraho amategeko afasha ibihugu bya Afurika kuba ku rwego rw'ubuvuzi ruhamye no guhangana n'ibibazo byatewe na COVID-19. Asomutakabonyi nibyo tubwira. Iyi nama yitabiriwe n'abayobozi b'inteko zishinga amategeko za bimwe mu bihugu bya Afurika bikoresha ururimi rw'icyongereza. Mu byo baganiraho harimo ingingo yerekeranye no gukoresha ikoranabuhanga mu mikorere y'inteko zishinga amategeko, kureba ubudahangarwa bw'inteko n'uburyo bwo kuzifasha gukora binyuze mu mucyo. Ibiganiro bitangirwamo kandi biribanda ku ruhare rw'inteko mu iterambere rya sosiyete, ububasha bw'inteko n'icyo ubudahangarwa bwazo buvuze, uburyo zafashwa kuzuza inshingano zazo n'uko zahindura imikorere bitewe n'ingaruka za COVID-19. Afunguriye inama ku mugaragaro, umukuru w'u Rwanda Paul Kagame yagarutse ku ruhare abagize inteko zishinga amategeko za Afurika bagize mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Yibanze ku biganiro biganisha ku kwimakaza ikoranabuhanga mu mikorere y'inteko zishinga amategeko no kuvugurura uburyo bw'imikorere ikwiye, by'umwihariko nyuma y'ingaruka zagizwe na COVID-19. Umukuru w'igihugu yasabye abagize izi nteko kwihutira gusinya amasezerano yemeza ishyirwaho ry'ikigo nyafurika cyita ku miti Advisor National Parliaments to ratify the African Medicines Agency Treaty which has now entered into. Aragira ati ndakangurira inteko zacu kwemeza amasezerano agenga ikigo cy'Afurika gishinzwe
aya na masezerano akomeye azadufasha kugira ngo imiti ndetse n'inkingo bikorerwe muri Afrika kandi bikorwe bifite ubuziranenge bwizewe. Aya masezerano ni ingenzi kuri Afrika kuko tukirambirije cyane ku nkunga y'amahanga mu rwego rw'imari ishorwa mu buzima. Iki cyorezo cyatweretse intege nke za Afrika ndetse kinasubiza inyuma ibyiza byari bimaze kugerwaho. Muri 2019 nibwo Inteko y'Umuryango wa Afrika Yunze Ubumwe yatangije umushinga wo gushyiraho iki kigo nk'uburyo bwo gufasha umugabane kuzamura ubuziranenge bw'imiti iwukorerwamo. Kugeza ibihugu 28 byiganjemo ibyo muri Afrika y'Iburengerazuba nibyo bimaze gushyiraho umukono kuri aya masezerano, muri byo 10 ni